turabasuje mwese abakurikiye Trek Tours muri kano kanya nizere kwa ahantu turi muhibutse ni muri gare ya karere ka Muhanga uyu munsi rero tukaba tugiye gusubukura urugendo twakoreye muri Muhanga nkuko nari nabibasezeranije twa tugiye kwerekeza ikabgayi aho dusanga ibikorwa bitandukanye na service buri muntu wese ugenda cyangwa situye muri Muhanga ashobora gukenera tuvuye muri gare tunyura kuri plateau tugiye kumanuka kuri Eteka hanyuma tugere ku mupaka utwinjiza ku musozi wa Kabgayi akaba ari ahantu abagaturika bashize ibikorwa byinshi kuva kera turaza ndetse kujya ni Kavumu tugiye ndetse nishyogwe n'ahandi hantu hatandukanye hamateka Trek Tours mureke rero tugere ku mupaka wa Kabgayi aho bita kuri Jemeka hari umuhanda ugimusumba n'undi uturuka kuri stade aho muri ayo mahuriro aho mubona ishyamba hose ni muri Kabgayi ariko tukaba duhera ku gikorwa gihari aho dusanga iyitwa raison interdiocésaine de microfinance cyangwa se RIM nicyo gikorwa turi bubanze kuhabona ariko mbanje kubereka Kabgayi yose tuyikuruye muri rusange nguwo umusozi wa Kabgayi waje kubakwaho misiyoni ya kane y'aba misiyonari b'abagaturika bari baje mu Rwanda hanyuma rero aho nkuruye niho tugiye guhera aho dusanga RIM ariyo raison interdiocese de microfinance hanyuma tukasanga na station ya Jemeka ariko hari ni garage ndetse ni kinamba bogereza mama modoka twakomeza rero tuzamuka turasanga ikibuga cy'umupira kitiriwe Mutagatifu Leo kiberaho umupira w'amaguru ndetse hari na tribune ni nka stade ndetse hakaba hari na grand seminari cyangwa se seminari nkuru ya Kabgayi ku ruhande rwo hepfo reka tujye ku ruhande rwa ruguru aho tugiye gusanga seminari nto cyangwa se petit seminaire ubwo hepfo hari grand seminaire ugahita ubona petit seminaire uhera muri petit ujya muri grand ukugenda ukura hanyuma rero tugiye kureka uno muhanda ugihuye twikurikirire uno muhanda winjira muri Kabgayi unyuze ahantu hari papeteri cyangwa se secrétaire ya publique bacuruza n'amata Kabgayi nyirizina ubu twayigezemo aho dusanga ikigo cy'amashuri yisumbuye cyitwa Groupe Scolaire Saint Joseph ni kimwe mu bigo bikomeye muri iki gihugu byisumbuye tukasanga ndetse na Imprimerie de Kabgayi ni chapiro ry'i Kabgayi ngiyo rero bazirika cyangwa se katedrali ya Kabgayi yitwa Cathédrale de Notre Dame ubwo niyo kiliziya yubatswe ku nshuro ya kane mu Rwanda hepfo hari hoteli yitwa Saint André ibyo byose ni ibikorwa bishingiye kuri kiliziya gaturika ayo mazu yari n'ay'abapadiri n'abafurere n'abebikira ubwo igice cya ruguru cya Kabgayi tukaba tukirangije tugiye hepfo ahangana ho mu mbuga ya katedrali tusaga amashuri abanza hariya twabonaga reka uyu muhanda ujya Kamazuru usohoka muri Kabgayi tureke twite kuri uyu muhanda ugana ku bitaro ariko nanone tubanze twite kuri uriya muhanda ugana ku kigo nderabuzima hariya niho winjirira mu kigo nderabuzima cya Kabgayi ngicyo rero ikigo nderabuzima cya Kabgayi ubwo ugiye kuhivuza baguha transfer mu bitaro turi bubone mu kanya ariko nanone reka tubanze twite ku bindi bitaro by'amaso byitwa Kabgayi Eye Unity ni ibitaro bikomeye ku buryo n'abantu bava hirya no hino mu bihugu bitandukanye bakaza kuhivuriza ngibyo murabona rero n'ibindi bitaro tugiye kubona ni ibitaro nanone by'akarere ka Muhanga ariko bikaba ari Kabgayi Hospital ni ibitaro nabyo biri ku rwego rwisumbuye ndetse hakaba n'ikigo cy'amashuri kigisha ibijyanye n'abaforomo n'ababyaza
ngiki yuciye rero hagati ya rirashuri rikuru ry'abaforomo n'ababyaza ndetse na riravuriro hagaca hagati umuhanda urimo harahose ni kaburimbo uhitugera kuri ya kaburimbo nanone y'ingenzi iganihuye wamanuka usohoka muri Kabgayi ukagera ku rwibutso rwa Jenoside yakorewe Abatutsi rwa Muhanga na ahangaha ruri Kabgayi rero turayitembereye tubonye ibikorwa bitandukanye birimo kandi by'ingenzi serivisi nyinshi nawe ushobora gukenera umuntu wari wese waba urwaye amaso wabaje kwivuza wabaje muri hoteli waba ashaka kwiga ibyo bikorwa byose byarahashyizwe reka rero tumanuke murabona damu kuri ruhande ruhani rwo hepfo mu gishanga aho tugeze hitwa Ikavumu aha naho hari ikindi gikorwa tuhashaka tugiye kwitaho akaba ari ishuri ry'umuziki rya Kavumu ryahoze Inyundo ariko baza kuryimurira hano Ikavumu iyo ni ishuri ry'umuziki uciye ruguru iryo shuri ry'umuziki hari ahandi hantu tugiye kubona inzu akaba yarahoze ari iyo ari perezida w'u Rwanda Gregoire Kayibanda iyo nzu tugiye kubona niho yaratuye rwose ndetse iyo nzu yindi tubona hepfo niho yakiriraga abashyitsi bakomeye biyubashye tugahita tuva kwa Kayibanda rero tuca ku gishanga cya Rugaramigozi hari n'akagezi k'amazi tukate tubona no muhanda w'igitaka ariko bashyizemo kaburimbo uyu muhanda uratujyana ku Gakiriro ndetse hashamikiyeho n'undi muhanda ujya Impanda aho ni ku Gakiriro ka Muhanga tuvuye twambutse igishanga na kaburimbo turaza tuzamuka ahantu hazamukamo gakeya hanyuma tugeraho Muhanga itandukanira na Ruhango narahaberetse igihe naberekaga Ruhango reka twigarukireho muri aho gahanda kandi kazamuka k'igitaka gatoya hanyuma bajyana ahandi hantu hari amateka mwumvise umuntu yitwaga Kankazi Kankazi yari umugabekazi wa Rudahigwa no kuvuga ko yari nyina wa Mutara wa gatatu Rudahigwa w'Inyingoma mu mwaka w'1931 Kankazi rero aza kubatizwa yitwa La Degonde ubwo ni mu gihe Mutara wa gatatu Rudahigwa yitwa Gasharire Léon Pierre akabatizwa agahinduka umugaturika aha rero ni kwa Kankazi icyo kibuga muri kubona ubu ni ikibuga cy'umupira ariko niho hari hubatse ingoro ya Kankazi tukiva kwa Kankazi reka tugurutse drone yacu twambuka igishanga twongere tugwe Ikavumu hari ndetse n'ikindi kigo muri kubona hari gifite amabati y'ubururu nacyo ni ikigo cy'ababikira bahakirira n'abantu batandukanye baje kwiyakira reka rero bihite dukomeza undi muhanda mubona w'igitaka ugana ahantu bita Ishyogwe tukabanza tukagera aho bita Imbare muri kubona ahantu hasa nk'ahanditse inyuguti ya M ariya ni amashuri bubatse ku buryo akora ishusho y'inyuguti ya M ahangaha hari n'ikiliziya bavuga ko papa yahasomeye misa papa Yohani Pawulo wa kabiri igihe yasuraga u Rwanda mu mwaka w'1990 ndetse murabona n'ikindi kigo gifite amabati atukura cyitwa Jamu nacyo ni ikigo cy'imfubyi kita ku bana b'imfubyi ducaho bitaro mu Kinini iyo quartier mu Kinini ku isoko sinzi impamvu bahise mu Kinini hari umuntu wambwiye ngo hari umuzungu wakoraga ibinini ariko sinzi niba ari byo tugiye kuva mu Kinini rero dutambike gatoya umuhanda w'igitaka dukomeza bite tugera ahantu bita Ishyogwe hari amashuri aha naho ni mu bwatsi bw'abaprotestanti nk'uko tuvuye mu bwatsi bw'abakatolike mu bangirikani aha ngaha ni ahantu naho bashyize misiyoni yabo ya kera bahashyira ibikorwa bitandukanye tugiye kubona duhereye kuri aya mashuri tugiye kubona yitwa Saint Peter College icyo kigo niko cyitwa College Saint Pierre Saint Peter College ngiyi aha kandi tuhasanga ikigo nderabuzima cya Shyogwe akaba ariho abantu b'Ishyogwe baza kwivuriza tukahasanga kandi Groupe Scolaire Shyogwe ni ikigo cy'amashuri ikindi kigo cy'amashuri kikaba cyitwa TTC Muhanga
Reka rero tongere tumanuke gatoya aho nta gushidikanya dusanga urusengero rwa Eyari cyangwa se rwa Protestant ndetse tukahasanga n'amashuri abanza. Ngayo nguko rero twarimo turasura Muhanga ku nshuro ya kabiri tukaba twabashije kubagerera ahantu hatandukanye harimo Kabgayi harimo Kavumu twagiye ishyogwe tujya kwa Kankazi aho bita ku Karubanda tukomeza imbare aho hose tukaba twabashije kubabwira amateka yaho n'ibintu bitandukanye bigiye bihari mwakoze cyane gukurikirana Trek Tours kandi tuzakomeza kubagezaho ibyiza byinshi mukomeze mukore like abatarakoze subscribe muyikore kandi mukomeze gushare Trek Tours.